Niba jyewe ndi Mayira, ubundi ugomba guhera kuri depite, ugakundana n'umwana wa depite, basi ataboneka, ugakundana n'umwana ise ayobora intara. Depite? Depite nyine, ko wagiye gukundana n'imbwebwe zinzira mu rugo. Daddy, hakora urukundo. Ariko urukundo bararurya. Daddy yarankunda. Ese reka nkubaze, uru rukundo rukwishyurira ishuri? Urukundo se ruguhahira ibirayi? Ubu urukundo nirwo rwakuguriye matera uryamaho? Wari bwabone abantu b'abatindi uburyo bambara? Sinzongeye kubona utuntu nka turiya tuza twububa bwabone bugenda bukanaguzwa, rureba impande, buraza kureba ngo simpari. Sinzongera kukubonana na n'iriya mwebwe. Ese mbwira, ubundi bigeze he? Uribuka ubushize ukuntu wambwiraga ko byari bigeze kure, wabiteguye neza imipangu, rwose uyimereye nabi? Enda. Niki se kandi wowe urambaza? Byari wowe. Njyewe iki? Wowe wamfashe amaguru. Njyewe ngufata cyangwa wowe? Mumfata nyine. Ese reka nkubaze, si wowe wivugiye aha ngaha mu ruhame ngo wazanye kamera ireba ibibera muri iyi nzu byose? Kuki utazizanye ngo zijye zifata abandi, wowe zikureke? Wari wiyibagiwe se? Muri kuza munzana mungaraho ibibazo byanyu, wamenya ibyawe n'umugore wawe. Umugore araza akarayise he, nawe ukaza he, murambaza iki? Mwamenye Ariko ibyanyu. mwese nuko mumbere. Mwese bande? Si wowe wabyikururiye? Emera udusome kuko waratwikiye. Uraje umbaza iki? Njyewe ubwo ndabiyamye, mu nkure mu bibazo byanyu, mubyimenyere, kuko ibyanyu simbirimo. Ngaho umwana acaha Clarisse, nawe ugacaha Clarisse, njyewe nagize nte? Ariko nuko usigaye uvuga nk'isadi, uri hejuru yanjye, uhagaze hejuru yanjye. Genda. Ibyo washakaga kumenya wabyumvishe. Genda se. Gusa Nyine genda. n'ikindi Umva gihe, hejuru. Nuzajya ukora ikintu ujye ubanza gutekereza kabiri.